data nanone ku murongo wacu wa YouTube tugiye kongera kuganiraho ibyigisho dusanzwe twigisha, twigiraho ibyigisho byiza cyane bita imirindi y'Itegeko ry'icyumweru. Muhawe ikaze nanone mu kiganiro cyacu ndetse mu kibwirizwa cyacu cy'uyu munsi cyo kwisabato twigisha iby'imirindi y'Itegeko ry'icyumweru. Nuko rero mwese mutuje muduhe amatwi yanyu, tubahesha umugisha natwe muduhesha umugisha kandi ku iherezo tuzabane mu bwami bw'Imana. Turimo tukiga iby'ibihe by'iki gihe, twiga kuri kw'iki gihe. Dufite topic ivuga ngo imirindi y'Itegeko ry'icyumweru, tumaje gukavaringa ibice bitatu, tugiye kujya ku cya kane aho tugiye kureba indwara z'ibyorezo n'itegeko ry'icyumweru. Ngira ngo ahari dufite umurongo umwe wumvikana, igice kimwe cyumvikana mu gice cy'ibyahishuwe cyose, ngira ngo ari cy'umutima wabyo. Igice cya 13 cy'ibyahishuwe nicyo gice kizasohoza ubuhanuzi mu buryo bwumvikana nk'uko ijambo ry'Imana ryategetse. Amateka yose arimo aragenda ajya ku iherezo, ibyavuzwe muri Daniel 11 byantambara z'umwami Kasikasi ndetse n'Uwikusi no kugenda bisa naho bigera ku iherezo. Ndabahamagara kwita ku buhanuzi, ndabahamagara gukanguka ngo usinziriye akanguke azuke maze Kristo abone uko mumurikira. Rero nagiye nakira ama comment menshi agiye atandukanye ku byigisho dutanga, bamwe bakadutera courage bakandi bakabakatsa n'abaduciye intege, ariko ibi byose tubashishwa n'Uwiteka kandi uzatugeza aho ashaka kutugeza. Ntabwo icyifuzo cyacu ari ukugira ngo dutere imbere mu gukora byinshi, ntabwo icyifuzo cyacu ari ukugira ngo tugire kwadimirwa cyangwa se kwishimirwa cyane, ahubwo icyifuzo cyacu ni ugutanga ubutumwa mu mvugo yumvikana, kandi twifuza ko buri wese yagira icyo amenya ku bigendanye n'ubuhanuzi turimo. Bityo rero bene data turabahamagara kugira ngo mwite ku bihe bya gihanuzi byahanuwe. Ndagira ngo twerekeze amaso yacu mu gice cya 13 cya Daniel, tubisemo neza tureba iby'itegeko ry'icyumweru. Hano tubona ubutware bw'inyamaswa ya kabiri. Iya mbere twabonye ko ari ubupapa, turabizi neza, ariyo yategetse itegeko ry'icyumweru bwa mbere na mbere, inyamaswa y'Uburoma. Ku bwa Constantino twabonye ko Constantino ari we mutegetsi w'Abaroma, niwe wategetse itegeko ry'icyumweru bwa mbere rya mu bikorwa. Ubufatanye bw'umugabo bita Licinius n'undi mugabo bita Constantino biciye mu ahagana mu 1928 nibwo bategetse itegeko ry'icyumweru bwa mbere, bagafata umunsi w'isabato wategetswe n'Imana bawushyira ku cyumweru. Bityo ikimenyetso cy'inyamaswa bwa mbere cyategetswe na Constantino, ariko noneho Constantino yabitegetse abifashijwemo n'itorero ry'i Roma. Bityo rero ndababwiza ukuri ko inyamaswa ya mbere niyo yategetse umunsi w'icyumweru bwa mbere, aribwo papa bwategetse umunsi w'icyumweru bwa mbere, uwo bita ngo ni Papa Silvestre wa kabiri, ari we mugabo wa mbere wategetse itegeko ry'icyumweru. Bityo rero ndagira ngo mbabwire undi mutegeka wa kabiri ugiye kuzategeka icyumweru ufite ishusho nkiye, ufite abatwara nkaye. Reka twerekeze neza ubuhanuzi bwacu mu byanditswe byera. Haranditse ngo nuko mbona indi nyamaswa izamuka iva mu gitaka, iyo ni Amerika, ngira ngo murabizi. Yari ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'umuntu, nk'ay'umwana w'intama, ariko avuga nk'ikiyoka. Mu yandi magambo turumve neza ko ari umwana w'intama rwose, bigaragara ko ufite imico ya Yesu Kristo. Umwana w'intama ni Yesu Kristo, ni inyamaswa yazamutse mu gitaka ifite amahembe abiri nk'ay'umwana w'umuntu, ariko ku iherezo ivuga nk'ikiyoka. Mu yandi magambo yaje ifite amatwara ya gikristo nk'uko Amerika yazamutse, ariko imaze gukomera, imaze gufata ubutware. Abagatolika bamaze kuyinjira, bamaze kuyangiza, abajesuite bamaze kuyangiza, bamaze kuyihirika neza, amahembe bamaze kuyangiza, nibwo yavuze nk'ikiyoka. Yavuze nk'ikiyoka kubera iki? Ikiyoka kivuga Satani. Amerika izageraho ivuga nka Satani avuga ibyo gutegeka ijwi ry'umutima nama, kandi Amerika izageraho ivuga nk'ibyo Roma yavuze mu bihe byashize byo kurenganya abera bisumba byose. Umwuka wo kutihangana uzongera ugaragare muri Amerika nk'uko wagaragaye mu Roma bwa mbere, ubwo ubupapa bwicaga abantu bagera muri 50 mu karengane mu gihe kingana n'imyaka 1600, babaza gusoma Bibiliya n'ijambo ry'Imana ndetse no kugorora imivugire yabo y'ijambo ry'Imana ndetse bagora amafuti yabo. Bityo rero
abaprotestanti abagorozi barishwe bicurwa gashinyaguro mu bihugu bigiye bitandukanye by'Uburayi, ari muri Espagne, ari mu Bufaransa. Mu Bufaransa niho habaye akarengane kari gashishana cyane, ngira ngo hari abantu muzite ku cyabita ngo ni ku ngoro ya Mutagatifu Bartolomeo y'ubwicanyi bwahabereye butuma abenshi mu mahanga akanguka akongera akibuka ubwicanyi bwahabereye, bigatuma bose bongera kwanga ubupapa, nubwo ubupapa bwongeye bukongera bukagarura imbaraga nk'uko Amerika bishatse. Ariko tubona inyamaswa iva mu gitaka ifite amahembe nk'ay'umwana w'umuntu, ariko ikavuga nk'ikiyoka, ifite amahembe nk'ay'umwana w'intama, ariko ikavuga nk'ikiyoka. Navuze mvuga ko ikiyoka ari Satani, ariko mu mvugo yumvikana ubundi ikiyoka gikora mu butegetsi bwa gipolitike buri gihe, Satani akora mu butegetsi bwa gipolitike buri gihe. Bityo rero tuvuze ikiyoka tuba dushaka kwerekeza ku butegetsi bwa gipolitike, ku mikorere y'ubutegetsi bwa gipolitike ko nibwo gukorana na Satani ku mugaragaro. Ndababwira ikintu kimwe kandi cyumvikana, mwerekeje amaso yanyu muribuka ko neza ko mu Byahishuwe igice cya kabiri umurongo wa 12 kugeza ku 14 harimo havuga ko aho itorero ry'Iperugamo riri ari intebe ya Satani iri. Kandi rero mu mvugo yumvikana cyane Bibiliya ntagatifu yanavuze ko aho intebe ya Satani iri ariho umwami w'Iroma yasengeraga, bashaka kuvuga Constantino. Bityo rero ndababwira ikintu kimwe kiremereye cyane, icyuko intebe ya Satani iri Roma, intebe ya Satani iri Vatikani, ntabwo ibingibi ari ugushidikanya. Kandi simbabwira n'ikindi kintu, tubona uburyo ubutegetsi bw'iki. Hano tusuye ku murongo wa 13 handitse ngo njyagara ku musenyi wo ku nyanja. Umurongo wa mbere handitse ngo njyagara ku musenyi wo ku nyanja, ngiye kubona mbona inyamaswa iva mu nyanja ifite imitwe 10, inyamaswa ifite amahembe 10 n'imitwe 7. Ku mahembe yayo hariho ibisigo 10, no ku mitwe yayo hariho amazina yo gutuka Imana. Iyi nyamaswa nta kindi yagaragazaga ni uburoma bw'ubupagani bwa kera bw'abakayizari. Ubwami bwa kera bw'Abaroma bwarenganyije ingoma ya Gikristo, yari ifite amahembe 10, ubwo ni ubwami 7, cyangwa se yari ampire igizwe n'ubwami 7 ariko bukorera n'umwami w'abami, hanyuma bukagira n'imitwe 7. Abahanga mu bya siyanse y'amateka batubwira ko Roma yubatse ku misozi 7, kandi ko n'ubwo Vatikani yubatse ku misozi 7. Bityo rero ndajya mu mwumva iki ngiki, iyi nyamaswa batubwira ko ngo iyo nyamaswa yasaga n'ingwe, amajanja yayo yasaga na yeruko, akanwa kayo kasaga n'ak'intare. Muba rero cyacyo kakiha imbaraga zacyo n'intebe yacyo n'ubwami ndetse n'ubutware bugize gute bukomeye. Hano tubona ihererekanwa bubasha bw'ikiyoka n'inyamaswa. Ya nyamaswa iteye kwa kundi n'icyoka giteye kwa kundi. Icyoka gihereza ububasha gihereza ububasha inyamaswa. Mu yandi magambo, ubutegetsi bwa gipagani bwa kera bw'Abaroma, ubutegetsi bwa cyampire bw'Abaroma bwategetse ko ubutegetsi bw'Abaroma bwa kera, ubutegetsi bwa gipagani bwikuyeho ubutegetsi, burangije kwikuraho ubutegetsi, burangije buhereza ubupapa. Ubupapa nibwo bugereranywa n'inyamaswa yaturutse mu nyanja. Hanyuma rero ubupapa bumaze guhabwa imbaraga nibwo bategetse icyumweru. Nabwo ngo ku bufatanye bwa Constantino n'umugabo bita Licinius bahaye imbaraga ubupapa, hanyuma ubupapa burangije butegeka itegeko ry'icyumweru. Ni nako bigiye kugera mu minsi ya Luka. Tugiye kubona nanone ko kubw'imbaraga ikoresha ubuprotestanti tutazi arimo guturuka, ubuprotestanti bwikubiye hamwe ndetse n'ubutegetsi bwa leta bugiye kongera buheze imbaraga ubupapa, hanyuma no agenda y'itegeko ry'icyumweru ishyirwa mu bikorwa. Ariko ahangaha kugira ngo bigerweho hari ibintu bigomba gukoreshwa. Mwumve neza, dusome twumve neza umurongo wa 13 ngo kandi ikora ibimenyetso n'ibintu bikomeye n'ibitangaza, imanura umuriro uva mu ijuru ugwa mu isi mu maso y'abantu. Iyobesha bari mu isi ibyo bimenyetso yahawe gukorera imbere y'aya nyamaswa, ibabwira kurema igishushanyo cy'aya nyamaswa, yari yakubitijwe inkota nyamara ikabaho. Ihabwa guha igishushanyo cy'iyo nyamaswa guhumeka
ngo kivuge kandi kijisha abatekiramye bose, itera bose abaje n'abakomeye, abatunzi n'abo bakene, ab'umudendezo n'ab'imbata, gushyiraho ikimenyetso mu ruhanga cyangwa mu kiganza, kugira ngo hatagira umuntu wemerewe kugurwa cyangwa kugurisha adafite ikimenyetso cyangwa afite ikimenyetso cy'inyamaswa rya nyamaswa cyangwa umubare w'izina ryayo. Nuko rero ndagira ngo mwumve neza ahangaha twumvishemo ko imikorere y'inyamaswa aribwo bupapa n'igishushanyo cy'inyamaswa kizaremwa bitegetswe na Amerika ariyo mpuzamatorero, ndetse na Amerika ubwayo, ndetse ubutegetsi bwa leta ubwabyo ariyo nyamaswa ivuye mu gitaka ivuga nk'umwana w'intama ariko nyuma ikavuga nk'icyoka. Imikorere y'ibyo bitatu ndetse na ya nyamaswa ya mbere, ibi byose bizaba inshuti, nimara kuba inshuti bitegeka itegeko ry'icyumweru, bitegeka itegeko ry'icyumweru, icyumweru nicyo kimenyetso cy'inyamaswa, ikimenyetso cy'Imana n'isabato, ikimenyetso cy'inyamaswa n'icyumweru. Nuko rero ndagira ngo mwese mwerekeze intekerezo zanyu ku biriho kuba muri ino minsi, cyane cyane ku bigendanye n'ibiza n'indwara z'ibyorezo, ibyo nshaka kugira ngo tuvugeho cyane. Ubundi hari ibintu bitatu bizabaho kugira ngo itegeko ry'icyumweru ritangazwe. Ibyo bigenda bivuga, icya mbere ni ihindagurika ry'ubukungu nk'uko twahoze tubivuga mu bihe byashize. Icya kabiri ni imbaraga y'ibiza. Icya gatatu ni imbaraga y'indwara z'ibyorezo. Ibyo ngibyo tugiye kuvugaho noneho ngaha gatoya. Tugiye kuvuga ku ndwara z'ibyorezo. Hari ikintu kimwe kihari kijambije isi, cyubitse isi kandi kikubise hasi ku buryo kubyuka kwayo hazashira igihe. Icyorezo bita coronavirus. Ngira ngo ahari abazi gusoma, abazi kwerekeza intekerezo zanyu mutekereze neza. Kubera iki indwara z'ibyorezo zirimo kugenda ziza zisimburana? Kubera iki hatariho kuruhuka kw'abantu? Abantu kugira ngo bakiruke kimwe, haraza ikindi kirusha imbaraga kandi giteye ubwoba, kandi ikiza cyose kiraza gifite umwihariko wacyo, kandi kikaza kirusha imbaraga icya mbere. Reka mbabwire ikintu kimwe, mwerekeze intekerezo zanyu muzamure cyane, mutekereze neza ku kintu kirimo kuvugwa. Mwibuke neza ko indwara z'ibyorezo zagiye ziza. Icya mbere haje sida bavuga ko yakomotse ku nguge. Harangije kuvaho sida hakurikiraho amakanseri. Amakanseri ni ikintu kiyogoje isi. Mbese babaze gatoya, sida na kanseri ikintu kiyogoje isi, ikintu giterwa muri kino gihe ni ikihe? Ni kanseri cyangwa ni sida? Mbese sida ko yari ifite imbaraga ndetse akaba indwara idakira, umuntu wese yanduye akazapfa nabi ndetse akazapfa yangiritse. Se bavandimwe, ese sida yigeze ihagarikwa? Yigeze irekera ngo abantu baruhuke? Aho kugira ngo sida ihagarikwe hahise hakurikiyeho kanseri. Amakanseri avuyeho hakurikiyeho hepatite. Mbese mutekereza iki? Hepatite na kanseri cyica vuba cyane ni ikihe? Ngira ngo ahari kanseri yo yica mu gihe kirekire, igihe hepatite yo nayo urukingo rwayo ruremereye cyane kandi nta muti wayo. Mu yandi magambo, wafashwe na hepatite yo ibica vuba cyane. Ese ko twabonye havaho hepatite hagakurikiraho Ebola, dengue fever. Ebola hara muri Congo yari imaze kurimbura abantu ingano nyinshi cyane, n'ubwo iracyabarimbura. Ndetse ahantu hose agaragara ku isi yose hari hafashwe ingamba zigiye zitandukanye zo kugira ngo birinde Ebola. Mbese murumva amahanga atobaye? Kubabara kw'amahanga kuzakurikiranwa no kurakara kw'amahanga. Reka mbabwire ikintu kimwe, kubera ko amahanga bigiye kuzakurikiranwa no kurakara kw'amahanga. Ubwo amahanga azabwirwa ko ikiyatera kubabara ari abakurikiza amategeko y'Imana, ari abakurikiza isabato y'umunsi wa karindwi atari icyumweru. Amahanga arimo ararakazwa, kandi iki aba yarakaza ndaza kumubabwira, ndetse n'ingamba afite kuri icyo kintu ndaza kukibabwira. Ndagira ngo mwumve neza ubwo itegeko ry'icyumweru ririmo kugenda risubirwamo cyane kubw'impinduka z'ibihe, impinduka z'ikirere zigiye kuzatuma habaho itegeko ry'icyumweru. Ubwo indwara z'ibyorezo zigiye kuzatuma habaho itegeko ry'icyumweru, amategeko y'itegeko ry'icyumweru, ndetse kubw'imbaraga z'ibiza naho hazaho itegeko ry'icyumweru.
isi, abategetsi b'isi, imbaraga zikubiye hamwe, ubupapa, uprotestant ndetse na leta, byose byikubiye hamwe, birimo gutegeka, birimo kugenda byerekeza ku mahame y'itegeko ry'icyumweru. Kubera bihora bisubirwamo bimaze kumenyekana ko itegeko ry'icyumweru ariryo rizakemura ibintu, ariryo rizakemura iki, ariryo rizakemura impinduka ihindagurika ry'ibihe, ko itegeko ry'icyumweru ariryo rizakemura ingaruka z'ibiza, kandi none itegeko ry'icyumweru ariryo rizakemura kuza kw'indwara z'ibyorezo. Kandi none hari n'ikindi cya kane ngiye kubabwira, ko itegeko ry'icyumweru ryo rizakemura kwangirika kw'imico kuriho muri kino gihe. Abantu baravuga ngo ubwo bahora bisubiramo buri munsi, bigahora bisubirwamo, reka mubwire ikintu kimwe, biragira ngo bigafata ku mitima y'abantu. Natwe twebwe abamamaza itegeko ry'icyumweru duhaguruke tujye mbere mu mbaraga z'ijuru, twamamaza isabato kurusha uko twigeze kugira ngo twigeze kuyamamaza, kandi tuvuge icyo Imana iduhamagarira, kugira ngo tujyane ubutumwa hafi na kure, kugira ngo abantu bamenye neza iby'ubutumwa dutwaye. Bavandimwe, ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe, coronavirus iyogoje isi, ariko reka babwire ikintu kimwe, iki ni ikintu cyashyizwe na Satani uri muri laboratwari ye, kandi mu kuva muri laboratwari ye hazakurikiraho iki? Hazakurikiraho akarengane. Ubupapa, iyi ni agenda y'ubupapa kugira ngo coronavirus ibe igeze ngaho igeze ahangaha, kandi nanone ni agenda ya leta y'Amerika kugira ngo coronavirus igeze ngaho igeze ahangaha, ku mugambi wo kugabanya umurabare w'abaturage bari ku isi, ku mugambi wo kugira ngo hategekwe itegeko ry'icyumweru, ku mugambi wo kugira ngo abantu ihungabana mu by'ubukungu ribeho, hanyuma umugambi wo kwikunda usohozwe, kandi kugira ngo itegeko ry'icyumweru ribone inzira neza cyane, cyangwa se nk'igerageza ry'itegeko ry'icyumweru. Turaza guca mu binyamakuru byagiye bivuga ibi ngibi. Ngira ngo ahari tugiye imbere cyane, ndagira ngo duce mu gitabo cy'intambara ikomeye, twumve neza icyigisho gihari. Ndabibutsa ko umugambi wanjye atari ukugira ngo ndokinge attractiveness cyangwa se mbicyamure mu gukora amavideo. Oya, umugambi wanjye ni ukugira ngo abantu bakire ubutumwa buturutse mu ijuru, abantu bumve icyo ijuru ritegeka, kubera ko nta kundi kuntu umurimo w'Imana ukwiye kwamamazwa. Ukwiye kwamamazwa mu buryo buhari, ukwiye kwamamazwa mu bushobozi buhari, ukwiye kwamamazwa mu mbaraga ihari, ahubwo tugasaba ijuru kugira ngo ritwongere ubushobozi n'imbaraga, kandi twizeye ko ijuru rizabikora. Amagambo ariko mu gitabo cy'intambara ikomeye, aya magambo dukunda kuyasubiramo, ariko reka tuzutesure none kugira ngo nk'uko tuvuga ngo gusubiramo, hari ihame riri ku isi rivuga ngo repetition depends impression, cyangwa se ngo guhora usubiramo ibintu bituma bikora ku mitima y'abantu, guhora usubiramo ibintu bituma bikora ku mitima y'abantu. Bityo agenda y'isi cyangwa se gahunda y'isi niyo gutuma bahora basubiramo iby'ingaruka z'ibiza, iby'ingaruka z'impinduka z'ikirere, iby'ingaruka z'indwara z'ibyorezo, bizatume abantu bakorwa ku mitima n'ikirimo kuba bitume itegeko ry'icyumweru ryihutishwa cyane gufatwa. Bityo natwe rero dukwiye guhora dusubiramo impamvu zo kwizera kwacu ku kigendanye n'isabato n'ubuturo bwera. Reka twumve neza. Ndasoma ku ipaje ya 416 mu ntambara ikomeye, hanyuma buri wese yumve icyo ijuru rimutegeka. Hari amagambo avuga ngo iki? 414 niho tugiye gusoma, haranditse ngo igihe Satani yereka abana b'abantu n'umuvuzi ukomeye ushobora kubakiza indwara zabo zose, azateza indwara z'ibyorezo kugeza aho imidugudu n'ibirori bisigara ari amatongo n'ibidaturwa. Umva rero, n'amaginga ya ariko umurimo we Satani ateza impanuka n'ibyorezo mu nyanja, n'ibyorezo mu nyanja no ku butaka, umuriro wa kirimbuzi, umurabukaze, imyuzure, inkuba, imiyaga y'ishuheri kure epfo na ruguru, ibishyitsi no kura hirya no hino, kandi mu buryo bwinshi imbaraga ziri ku murimo. Amen. Imbaraga za Satani ziri ku murimo mu guteza indwara z'ibyorezo kugira ngo atume amahanga ababara ndetse arakara. Muzamureba icyo amahanga arakaye azakorera abantu.
ni byiza ko abantu bamenya ibihe tugezemo, ni byiza ko abantu bamenya impinduka z'ibihe, ni byiza ko abantu bamenya ibimenyetso by'ibihe bakagira n'igihe bakamenya igihe gikwiriye. Bityo rero umuntu utazagendana n'Imana kugira ngo imenyeshe ibihe ntabwo mbabwiza ukuri azasigara. Benshi barasigaye, kandi aho basigaye reka babwire ikintu kimwe, niba hari umuntu urimo kuva mu mujyi yerekeza mu rugero rwa hafi Kimironko, abazi mu mujyi reka mbabwire ikintu kimwe, hari igihe umuntu ashobora kwibwira ko ari ageze wenda nk'urugero kuri neza kuri Kigali Hate, nyamara akiri nk'urugero hariya peyaje. Mbese bizagenda bite ubwo abantu bazasigara bagasigara ku nyegabo ya gihanuzi? Mbese bizagenda bite ubwo abantu bazahusha intego ntibamenye ubutumwa bugendanye n'igihe barimo, cyangwa se ngo bamenye amatwara n'uko bakwiye kugenda mu gihe bagezemo? Buri gihe cyose kigira amategeko akigenga. Reka babwire ikintu kimwe, ntabwo ibihe byashize nuko ibihe biriho ubu ngubu bifite amatwara amwe. Oya, ibihe byashize hari icyo twagombaga kubyitwaramo, noneho n'igihe turimo ubu ngubu nanone hari ibyo tugomba kucyitwaramo. Ahubwo abantu bafite inshingano zo kumenya ngo mbese muri kino gihe nitware ne, ariko si bazamenya gute batamenye igihe barimo? Abantu barasinziriye, reka bakanguzwe ibimenyetso. Mwumvishe icyo Satani azakora, gushyiraho indwara z'ibyorezo, gukora indwara z'ibyorezo. Ibyorezo biri kugenda biza ari bishyashya, azashyiraho indwara z'ibyorezo kugira ngo imisozi, kugira ngo imidugudu yubatswe ituwe cyane, yari ibirorero cyane, isigarara amatongo, isigarara amadesolation. Murebe birimo kubera mu Bushinwa, murimo kureba ibibera mu Butaliyani, murimo kureba ibibera ahatuzengutse hose coronavirus irimo kwararika abantu, irimo kwica n'amabazi. Mbese bizagenda bite? Iherezo rizabiriye. Agenda irimo gushyirwa mu bikorwa, cyangwa se ibi ngibi Satani arimo ararakaza amahanga, Satani arimo ararakaza abantu, arimo ararakaza. Mbese iherezo rizabiri ibyo kurakaza abantu kwa Satani. Iherezo rizabiri ngiri iryo gutuma abantu berekeza amaso kubakurikiza amategeko y'Imana, kandi bari kwerekeza amaso baza bafite uburakari bwinshi. Mbese muvandimwe mutekereza iki? Ubwo ibyabaye ku bwa coronavirus, cyangwa se ibyabaye ku bwa Ebola, ibyabaye ku bwa sida, ibyabaye ku bw'indwara zigiye zitandukanye, bizaza bikagushyirwa ku mutwe, bikaba ari nyirabayazana, bizagenda biti? Hari amagambo nshaka kugira ngo twongere dusubireho gatoya. Aya magambo aboneka kuri 114 ndagira ngo mwumve neza aho mwanza arimo kwerekeza. Ngira ngo hari kino cyigisho muzagisubiremo mwige. Ni amagambo avuga ngo intambara itutumba. Hari ikintu kigomba kurakaza abantu, hari ikintu kigomba kubyutsa uburakari bw'abantu. Ni indwara z'ibyorezo, ni ugusenya kumwe n'ubutaka, ni impanuka mu muhanda, ni inkuba, ni imitingito, ni imvura nyinshi zirimo kugwa muri kino gihe. Ibyo bigomba kurakaza abantu bigatuma barakara. Nuko rero turavuga iki? Kandi tugomba amagambo avuga ahari. Intambara itutumba niko turimo gusoma. Haranditse ngo isi iri mu cyunamo, ihindutse amatongo, kuko isi irononeka ihindutse amatongo, izarimbuka n'ibikomerezwa byayo. Ibikomerezwa nabyo byatangiye gukorwamo. Coronavirus ntabwo irimo kubabarira, irafata abaminisitiri, irafata abaperezida, irafata ingeri zose, kugeza ubwo ahantu hose bagiye bafunga, ahacururizwaga, hari amasoko, insengero, ahantu hose hajya hafungwa mu bice bigiye bitandukanye, ngo abantu bahere mu ngo zabo, ku buryo byatumye ihungabana ry'ubukungu ryagaragaye. Kandi noneho abandi bajya bavuga ngo impinduka z'ibirere zimaze ziraterwa n'iki? Impinduka z'ibirere zimaze ziraterwa n'imbaraga, ngo ziraterwa n'imyuka igenwa mu kirere. Ngira ngo ahari barangije kubona ko agenda ishobora gushoboka ko bashobora gukinga, ntihagire igikorwa na kimwe, ntihagire umwuka n'umwe ugenwa mu kirere, ntihagire uruganda rumwe na rumwe rukora, noneho bigatuma ikirere kiba cyiza. Ubwo abazatanga itegeko ry'icyumweru bazashingira ku kimwe kubera mu Bushinwa, icyuko nta gikorwa na kimwe kimwe kubera mu Bushinwa. Hanyuma ikizakurikira ni iki? Ni uko bazavuga bati dukurikije ibyabaye mu Bushinwa, nituramuka dufashe umunsi umwe wo kuruhuka, ntihagire umwuka n'umwe ujyanwa mu kirere, amasaha 24 akaba nta mwuka ujyanwa mu kirere, abantu bakicara mu ngo zabo, abantu bakajya gusenga no kuramya ku munsi w'icyumweru, bakajya mu bikorwa bigiye bitandukanye no gusura inshuti no kumenyekana no kongera gusubira mu mubano wabo hagati yabo n'abandi. Reka mbabwire ikintu kimwe, itegeko ry'icyumweru nitangazwa
rizashingirwa ku rugero rwatanzwe n'ubushobozi muri kino gihe. Reka twumve neza. Ubwo ni Satani mu kuvuga hano. Amen. Kandi uwo mushukanyi ruharwa azumvisha abantu ko abakorera Imana ari bo bateje ibi byago. Itsinda ry'abarakaje ijuru rizashinga abahiriza amategeko y'Imana, kandi bo nk'uko ibyago byose bahora bahindura abagome. Hazavugwa ko abantu bagomeye Imana bica isabato ku munsi wa mbere w'icyumweru, ariyo dimanche. Mwumvisha byerekeje. Burya rero kamubwira abavandimwe, ikintu cyavuzwe n'umwuka w'Imana, aya magambo ni mu ntambara ikomeye. Ikintu cyavuzwe na mwuka w'Imana, mwuka w'Imana akakivuga akacyatura ku mugaragaro, ntukagikore mu ijambo kuko cyavuye mu ijuru. Twizera tudashidikanya ko ibyavuzwe hano byose byarasohoye, keretse abantu bagira gute, abantu bihumiriza amaso. Nuko rero icyavuze hano cyose kizasohora. Imbaraga z'indwara z'ibyorezo zigiye kwerekeza ku itegeko ry'icyumweru. Ikibazo, mbese abantu mudashishikariye kumenya ibimenyetso by'ibihe? Mbese mwamushishikariye kumenya n'amatwara mukwiye kugendamo muri ibyo bimenyetso? Ariko se mwamutazi ibimenyetso by'ibihe mukamenya uburyo mukwiye kwitwara muri ibyo bihe kandi mutazi ibyabyo? Ese mwamudasobanukiwe n'ibihe? Mwamudasobanukiwe n'ibyo n'umwuka w'ubuhanuzi kugira ngo musobanukirwe n'ibikwiriye gukorwa muri kino gihe? Mbese murumva muzagera aho murimo kujya? Reka babwire ikintu kimwe, ntabwo muzi iyo mujya. Yamari muzi iyo mujya mwagatwa amabwiriza y'urugendo. Amabwiriza y'urugendo ari hehe? Ari mu mwuka w'ubuhanuzi, ari mu buhanuzi bw'ibyanditswe byera. Umuntu wese witangira kwiga ibyanditswe byera akiga ubuhanuzi, Uwiteka azamumenyesha igikwiriye muri kino gihe giheruka. Amen. Ndagira ngo mbabaze ikintu kimwe. Icyampa mukamenya iki ngiki, ko hariho umuburo uvuga ngo bene data mwimuke mu migi mujye mu byaro. Bene data mwimuke mu migi muve mu byaro, mwimuke mu migi mujye mu byaro. Mugende mujye guhinga ubutaka, mwe gushingira ku mishahara, mwe gushingira ku buzima bushingiye ku mishahara, mwe gushingira ku buzima bushingiye ku mafaranga, kuko vuba ngangiye kubasomera ikintu kiri bizare, ikintu cy'uko itegeko ry'icyumweru rigiye kuzatangazwa, kandi itegeko ryo kutagura no kugurisha rigatangazwa mu mbaraga ikomeye cyane. Bavandimwe, mbese muriteguye? Are you ready? Muriteguye? Reka twerekeze ku bihe, reka twegeze ku by'impinduka z'ibihe. Mbese bavandimwe, ni ryari ku isaha gihanuzi? Byaba ari ryari ku isaha gihanuzi? Mbese igikwiriye ni iki kuri ino saha gihanuzi? Mbese isaha gihanuzi turiho murayizi? Tugeze mu gihe cy'ubugome burimo kubyutswa. Tugeze mu gihe cy'ubugome burimo kubyutswa, tugeze mu gihe cy'uko intambara iri gututumba. Twabonye ubupapa bwihuje n'ubuprotestant, tubona ubuprotestant bwihuje na leta, hasigaye ikintu kimwe cyonyine cy'uko leta igomba gutegeka abantu ko bagomba kugenda ku mahame y'ubuprotestant bwaguye, kandi tugomba kubona ko gahunda ya leta igomba gutegeka agenda gahunda y'ubupapa. Bityo abantu bakaramya inyamaswa n'igishushanyo cyayo. Inyamaswa n'ubupapa, igishushanyo cyayo n'ubuprotestant bwaguye. Niyo ku isaha gihanuzi ibi byabayeho. Hanyuma igikurikiyeho ni igiki? Ni ugutegeka ikimenyetso cy'inyamaswa. Hagasohora umugabane w'ubutumwa buheruka buvuga ngo nihagira umuntu uranya inyamaswa n'igishushanyo cyayo agashyirwa ikimenyetso cyayo mu ruhanga cyangwa mu kiganza, niba uzasaba kujya ku nkongoro y'umujinya w'Imana. Reka tugende turebe neza, twige neza ibyanditswe byera. Aha hari umugabo bita Papa Francis urimo kuvuga ngo mu rwandiko rwe, cyangwa se urwandiko rwa Gishumba, hari urwandiko bita mu rwandiko rwa Gishumba yanditse ahagana muri 2015 akijyaho, hashize akanya gato cyane. Ndabibutsa ko uyu mupapa ari we wageze ku bintu byinshi cyane. Yaravuze ngo on Sunday, cyangwa se ku cyumweru, our participation in the Eucharist has special importance. Ku cyumweru kwitabira Eucharistia kwacu ni ikintu cy'ingenzi cyane. Kandi none Sunday cyangwa se ku cyumweru, nk'uko byari kera ku isabato, nk'uko byari ku isabato y'Abayahudi, niyo hantu tugomba guhura tukunga isano hagati yacu n'iki? N'Imana. Kandi tukongera tukunga isano hagati yacu n'iki? N'abantu, n'abagenzi bacu.
kandi twongeye tukita ku isi dukikije. Mbese bavandimwe ahangaha arimo ashaka kuvuga iki? Ibi yabitangaje mu rwandiko rwa Gishumba ku itariki 10 ku itariki muri 2015. Ndetse iyi agenda ye irimo irajya mbere cyane. Ahantu hose hagenda habyutswa dialectics, harimo hagenda habyutswa intambara kugeza ubwo bizagera kuri kiriya cyifuzo. Ngira ngo ari abantu benshi mwagiye mwumva ibyo bita muri Paris Agreement, mwigeze mwumva ibyo bita muri Greta Thunberg. Noneho rero Paris Agreement igiye kuzagira ifailing, hahita hakurikiraho agenda yaki y'ubupapa. Ahagana 2004 kugeza 2014 abajesuite bigambye ko bafashe gahunda y'iki, bafashe ngo Amerika yari yarigize nk'irisitu bituma binjizamo gahunda y'iki y'ubutinganyi. Mbese bizigiye kugenda gute? Batanze ejo bundi warning ivuga ngo reka tubabwire ikintu kimwe, tugiye gutangiza indi agenda guhera 2020, tugiye guhitangiza indi agenda y'itegeko ry'icyumweru. Kandi mwibuka neza ko byasohoye koko guhera 2004 Amerika yanga itegeko ry'ubutinganyi. 2014 nibwo Amerika yatangaje ku mugaragaro ko ubutinganyi kubwa Obama, ko ubutinganyi bugomba kwemerwa ndetse bukaba ikintu cyogeye. Mwibuka babwira ikintu kimwe, hatangijwe indi agenda kandi no baravuze ngo 2020 ni turning point. Mu yandi magambo ubwo no kuvuga ngo ni intangiriro y'ikintu gishyashya kitagomba gusubira inyuma, kitagomba gusubizwa inyuma. Mu yandi magambo ubwo hari kigiye kuzasohoka uko byagenda kose, hari kigiye kuzasohozwa mu myaka 10 iri imbere ahangaha. Reka babwire ikintu kimwe abavandimwe, itegeko ry'icyumweru mubeho mwiteguye ko rigiye gutangazwa. Uwo ni Papa Francis ngo the first day of the new creation. Baravuga ko aho Yesu Kristo yavukiye ari ku munsi wa mbere, ariwo bagize ku munsi wa 7, kuko murabizi neza ko the first day of creation wari kuwa mbere koko, ariko none habayeho ngo undi ngo the new first day of the creation. Uwo munsi nanone mushyashya wa mbere ngo barimo barerekeza ko ariko Yesu Kristo yazutse, umunsi mushyashya w'irema, ngo whose first fruits are the Lord's rising humanity, the pledge of the final transfiguration and of all created reality. It also proclaims new man's eternal rest in God. Hariya arimo aravuga ko itegeko ry'icyumweru ari ryo tegeko rishyashya, ari ryo tegeko ryavuguruwe rivugurura isabato ku munsi w'isabato ku munsi wa 7, hanyuma rikerekeza kuki, rikerekeza ku itegeko, bikaba byerekeza ko uwo munsi kuko ari Yesu Kristo yazutseho ariho isabato igomba kwimurirwa. Ariko reka mubwire ikintu kimwe bavandimwe, niba ntaho mubibona mu byanditswe, mumenye ko iyi ari agenda ya Antikristo. Kandi reka mubwire ikintu kimwe, umuntu wese uzamburesinga isabato y'igihimbano kandi agahomboka inyuma y'ubupapa ndetse n'ubuprotestanti bwaguye bakoze igishushanyo cy'inyamaswa, reka mubwire ikintu kimwe, azasogongera ku nkuru y'umujinya w'Imana. Ari byago bintu byo muri simperuka, ahari benshi mu muragenda mubona ibimo kugenda biza, ibimo kugenda izi mvura zirimo kugenda zigwa, imyuzure, inkangu, ibyorezo n'ibintu bigiye bitandukanye, inkongi z'imiriro. Reka mubwire ikintu kimwe, uyu ni umwotso, ibi biracyavanze imbabazi z'Imana. Hagiye kuzaza ibindi nyuma y'ibi ngibi, hagiye guca akantu kameze nk'amahoro, kameze nk'amahoro kabeshyana, ubwo bazavuga ngo ni amahoro nta kibi kiriho, hanyuma nyuma yaho hakurikira ibyago bintu byo muri simperuka. None rero Papa Francis na agenda ye y'Antikristo ntababeshye mukurikira ijambo ry'Imana ryavuze, bavandimwe musohoke muri Babuloni, nibwo butumwa bwanjye muri kino gihe. Nuko rero turasubira cyane ku ndwara z'ibyorezo. Indwara z'ibyorezo zigenda zimunga ahantu hose, hagiye hatandukanye, hagiye hashyirwa imiti yo gukaraba, ahandi bakahashyira amazi yo gukaraba n'amasabune, ibice bigiye bitandukanye ku nsengero. Aho batabishyizeho ngoho mu bihugu byo hanze batangiye gufunga, batangira gufunga hose, hari amasoko, hari intuza, hari amasoko, ahari ahantu benshi abantu bahurira, ahantu bakorera,
hose amahopitari, abantu bose bagumye mu ngo, ngira ngo ahari nyuma yo gufata ingamba zo kurwanya coronavirus, ubwo kugeza ubu ngubu nta muti nta n'urukingo birimo kugenda biboneka. Mbese bavandimwe muratekereza iki? Aho birashyira bigana hehe? Ndagira ngo twumve itsinda ry'aba bagabo baba scientifique bafite ubwoba cyane, ariko mwumva ubwoba bwabo aho bushingiye ndetse nabo bwerekeza. Mbese burerekeza hehe? Handitse ngo climate change fears. Abo ngabo ni aba scientifique bakoze ubushakashatsi no kuvuga ngo melting glaciers could unleash ancient viruses, and scientists niko mu kuvuga aba scientists niko gusoma abafite ubwoba bw'impinduka z'ibirere z'igihe, bafite ubwoba ko kwiyongera k'ubushyuhe bwinshi cyane, amagrasi cyangwa se imbura zizashonga, bityo ngo virusi zahozeho kera ziyatwikiriwemo cyangwa se zirimo imbere muri ayo magrasi zikaza zigasohoka inyuma zikangiza abantu. Handitse ngo a group of scientists says it has made a direct discovery hidden deep in the world's ice caps, ancient viruses. They say as glaciers continue to melt, which they credit primarily due to the warming of the wall of the Earth atmosphere, the deadly viruses could be unleashed. Mu yandi magambo ngo ubwo hari virusi zihishe mu bibura bimaze igihe kinini cyane ari urubura, none ko birimo gushonga, bigiye kugera uzagera bivumbure virusi nshyashya cyangwa se virusi zizishemo imbere zijya ahagaragara zisohoke hanze, nizimara gusohoka hanze zibe virusi zangiza kandi cyane zica. Ariko hano ngira ku bantu bajya bibeshye cyane. Mbese bavana mujya muvuga ngo hari uburyo mushaka guteka inyama, hari uburyo mushobora guteka ibikomoka ku matungo hanyuma virusi zigapfa. None niba amagrasi cyangwa se ibibuye bishonga bikonje cyane bikishe virusi, bishaka bishe mu virusi imbere kandi zitapfuye, none ubwo niba ukonje mukabije udashaka kwica virusi, ni gute ubushyuhe bwo kugerwa hejuru ushaka kwica virusi? Ntanga warning, ntanga umuburo ku muntu wese ugikoresha ibikomoka ku matungo. Nanjye ndimo, reka mubwire ikintu kimwe, abantu tugikoresha ibikomoka ku matungo, Imana iratanga umuburo wumvikana nkuko wabutangiye mu gitabo cy'inama kumira n'ibyo kurya ko Imana izatanga umuburo yuko nta muntu ukwiye kongera gukoresha ibikomoka ku matungo, ni nako bikwiye kugenda abantu guhagarika ku mugaragaro ibikomoka ku matungo, bakiga guteka ibisimbura, bakiga kurya ibifite intungamubiri bihwanye nabyo. Nta muntu ukwiye gukomeza kwishingikiriza ku bikomoka ku matungo. None se bavandi ngaho nimumbwire, abo barerekeza ku bicugo, barerekeza ku mpinduka z'ibihe, sibyo? Ubwo mu yandi magambo barimo barastimulatinga ubupapa, barimo barastimulatinga ubuprotestant bwayo, barimo barasunikira Greta Thunberg mu mvugo yumvikana kugira ngo bite ku kintu cy'impinduka z'ibihe, kandi kugira ngo batangire kugira ngo yama ice cyangwa se bwa bukonjera bibuye bikonje bitaza gushonga, kugira ngo bisohore izindi virusi ziruta coronavirus. Ngira ngo ahari abatazi gusoma cyangwa se abarimo kutwumva wenda batazi Icyongereza, aya makuru yabonetse ku kinyamakuru cyangwa 7news.com. None se ndagira ngo mwite kuri ibi ngibi, iherezo rizabiriye. Turabona mu bice bigiye bitandukanye, turabona ibita ngo ni nk'iki kinyamakuru bita ngo ni Tech Times ivuga ngo the black rains falls over Japan's is the Japanese government secretly banning bodies of coronavirus victims. Biragaragara mu Bushinwa ngo ominous black rain fell over the Japan and a handful of theories and wide speculation has been going around social medias, from nuclear fallout and pollution to the bodies of coronavirus victims being incinerated. Aho bari kuvuga ko hari ngira ngari mu Bushinwa kubwo gupfa kw'imirambo myinshi, ngira ngo hari yateye kunuka, byama gutera kunuka bigatuma kuyitwika mu ibanga, kwitwika mu ibanga kubwo kubwiyo mirambo yishwe na coronavirus. Ngira ngo ari murano kuntu abantu no gupfa nk'amasazi. Mbibutsa neza amagambo boneka mu gice cya Yesaya 24, ndagira ngo tuyasubiremo tugisoma amagambo. Yesaya igice cya 24 twihuta cyane. 24 Yesaya haravuga amagambo avuga ngo iki? Yesaya 24 reka twumve neza icyo avuga.
handitse ngo dore Uwiteka arahindura isi umwirare, arayiraza, arayubika, aratatanya abaturage bayo. Ibizaba kuri rubanda biza no ku batambyi, ibizaba ku mugaragu biza no kuri shebuja, ibizaba ku muremyi biza no kuri nyirabuja, ibizaba ku muguzi bizaba no ku mutunzi, ibizaba kuguriza abandi biza no kugurizwa, ibizaba kuguriza inyungu bizaba no kugera no kwishyura. Isi izanya guhinduka umwirare rwose, kuko Uwiteka ari uvuze iryo jambo. Igihugu kirarira, umva ye, Ubushinwa, Ubuyapani nk'uko tubonye hariya, abantu barimo barapfa nk'amasazi. Igihugu kirarira, kibaye umuhonge, isi icitse intege, ibaye umuhonge, abanyacyubahiro b'isi bacitse intege, kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo. Isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kandi isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kuko bishe amategeko bagahindura ibyategetswe, bakica isezerano ndakuka. Nyamara abategetsi b'isi no kubantu barabunga kuki kwano w'Imana ngo abantu bakurikiza amategeko y'Imana nibo bagize gute, nibo bateje akaga. Nyamara isi ihumanijwe n'abaturage bayo, kwako bishe amategeko yabo bakahindura ibyategetswe. Bityo rero n'impamvu umuvumo utsemba isi n'abayibamo, abaturage b'isi bagatwikwa, hagasigara bakeya. None se aricyo mutarimo kubona ko isi abantu barimo gupfa nk'iki nk'amasazi, barimo barapfa, nta ubuzima bw'abantu n'ubuteshwa agaciro cyane kubera ko bwarangira. Hari ukugira ngo abantu nibajya gusuhuzanya basuhuza umuntu yo kwita ku wundi, yo kumusuhuza cyangwa se nasa namusuhuza, musuhurisha ikirenge, niko umuntu yo kwita ku wundi, kuko nta muntu wafata ngo umwegere ngo umuhobere ngo ugire gute ngo umwisanzureho bitewe na coronavirus. Mbese murumva agaciro k'umuntu gasigara akahe? Ngira ngo ahari hashize iminsi amakuru yababa ibintu bimeze nka conspiracy, ariko nabibonye ko bishaka kuba ari ukuri, ko abagabo b'Abanyamerika bateguye coronavirus, kandi uko niko byagenze. Coronavirus yarateguwe kugira ngo itsembe ingano y'abantu nyamwinshi cyane, kugira ngo bakore icyo depopulation. Ngira ngo ahari mwakwibaza, mbese ko ubuco n'imwe bwahozeho na mbere, kuki ubuco bwaraje coronavirus yayibuvutsemo gute? Cyangwa se mbaye gutekereza, mbese mutekereza iki niba bigaragara ko hakorwa amajenda kugira ngo hakurwemo inda zenda kuba imvutsi, kugira ngo bakore icyo bita population control? Mbese bizagenda bite kugira ngo bakore population control? Iyo agenda irimo umugabo bita Bill Gates akora icyo bita ngo GMO, genetically modified food, ibi byo kurya by'ibikorano birimbura abantu, ndetse no gukora virusi z'indwara, haracyaza n'izindi. None bari abascientifique muri bibeshya ngo ahari impinduka zikizibiza, impinduka z'ikirere nizo zirimo gutuma ayo mavirusi aboneka, cyangwa se nizo zirimo gutuma ayo ibitari bishonga bizana amavirusi. Ese koko n'iby'ukuri? Oya, ahubwo bifite indi agenda bishaka. Aha nanone hari andi makuru atubona arimo guturuka mu Butaliyani, handitse ngo Italy expand quarantine to the entire country as coronavirus case and death surge. CNBC News ari niyo makuru arimo kwaturuka ko Ubutaliyani burimo kongera ingano y'abagira gute, y'abashyirwa mu muhezo, ku buryo basa naho igihugu cyose cyenda gufungwa ku bw'amakesi ya coronavirus arimo kugenda haboneka, ndetse n'umubare w'abapfa urimo kugenda wiyongera cyane. Ngira ngo hari mu kinyamakuru kimeze nk'icyo ngicyo nanone haravuga ngo more than 60 million people in Italy are to be put in lockdown. Ngo abantu barenga miliyoni 60 mu Butaliyani bagomba gufungiranwa ahantu, sibyo, aho batagomba kugira gukorwaho kubonwa, kugira ngo kubera ko bafashwe n'ama coronavirus, ngo in attempt to stop the spread of the coronavirus. Umva rero minisitiri mukuru cyangwa se minisitiri w'intebe ngo prime minister Giuseppe Conte announced the drastic measures at an evening press conference late on Monday, which we told the people stay at home and ban all the public gatherings. Ukumende magambo arimo arabuzanya umuhuru wari wose, abantu be guhura. Mbese ibintu murana byoroshye, ahatagira umuntu wa nundi muri public gatherings nko mu masoko, mu macaca, aho basengera, mu bice bigiye bitandukanye, kwa muganga, mu bice bigiye bitandukanye, ahantu hose abantu be kugaragara aho bagomba kugira gute, aho bagomba guhurira. Kubera iki? Kubera coronavirus.
what is the remaining value of man, mbese agaciro gasigaye k'umuntu nakahe niba bimeze kuri abantu bakarimo gupfa gutyo ndetse bagapfa nk'amasazi usibye n'ibyo ngibyo gusa akaba nta muntu ugomba gukora ku wundi bityo umuntu kuba yakora ku muntu akaba gukora nk'ari gukora ku muntu yapfuye cyangwa se gukora ku undi muntu nko gukora ku kintu cyanduye bityo umuntu akaba abaye iki mbese umuntu ahindutse igiki mbese muri mukubyumva nkuko niba kubyumva reka Uwiteka bibumvisha ni ukuri ndagira ngo mwumve neza aha muri Itali urana ingano y'abantu mwinshi bagiye bashyirwa mu muhezo bakagenda bakabafungirana ahantu kubera iki kubera virusi ya coronavirusi ngira ngo ahari murabona ahangaho noneho harimo haravuga noneho ni ikintu by'uko imikino yari gukinwa bita ngo ni series A ari ikinyamakuru cyitwa ngo The Guardian kirimo kuvuga ko imikino yari gukinirwa mu Butaliyani itagikinwe nayo yahagaritswe ngo there is no more time, I will take responsibility for these measures, our future is our hands. He told the reporters, I'm going to sign the decree that can be summarized as follow: stay at home. Wani minister w'intebe w'Ubutaliyani abamango mugume muguzanye. The whole of Italy will become a protected zone. Nuko rero umva rero wumve iki kintu gitangaje cyane ngo under the decree cyangwa se ku itegeko all public event will be banned. Ibikorwa byose bisaba gukorwa publicly bigomba kugira guhagarara mu masinema mukorera amafilime mu theaters aho bakina amafilime mu gyms aho bakora amasiporo atandukanye amadisco mu kabyiniro pubs closed funeral services mu guhamba bigomba guhagarikwa weddings mu gushyingirana sportings cyangwa se muri siporo byose ibyo bikorwa byose bigomba kugira gutegurwa guhagarikwa siporo harimo na series A matches ya mikino igomba kugira gute igomba gukinirwa ku bibuga kuri bya bibuga yose ya mikino yo yagize gute nayo yahagaritswe mbese bavandimwe ikintu muri imbaraga zacyo all schools and universities will remain closed. You understand? Muri kubyumva ese urasanga ngo ama university n'ibigo by'amashuri bigomba gufungwa ese ikintu mwumva kiri imbaraga nkeya nuko rero ndashaka gusohoza iki cyigisho amagambo aboneka mu nambari ko mu page 416 na 414 ngo igihe igaragariza abana b'abantu nk'umuvuzi w'indwara a great physician igihe igaragaza abantu nk'umuvuzi w'indwara zabo azazana indwara z'ibyorezo n'ibiza kugeza ubwo imidugudu imijyi yarituwe cyane izahinduka amatongo izahinduka ahantu hakabije cyane habi cyane nuko rero igikurikiyeho reka mubwire ikintu kimwe Satani azanduza umwuka hasi kwanduza umwuka abantu bose bakajya bakarangira bavandimwe ndabamagarira iki ngiki namwe kunyumva abarimo gukurikirana bino byigisho igitegeko ry'icyumweru uwamfasha yabifasha akabispreading yabifasha akabihiriza n'abandi bakabyiga iyi ni YouTube channel ya AIPT Ministry wakanda like cyangwa subscribinga ikindi ugashakisha uburyo bwose wakwifatanya natwe mu kubwiriza ubutumwa buheruka mu kugira ngo twamamaze ukuri kose mu Rwanda hose no hanze yarwo ndetse no mu bihugu by'amahanga kandi mu kugendana n'Uwiteka azadufasha bene data ndagira ngo mbabwire ikintu kimwe dufite imiburo muri kino gihe turimo gutanga icyambere musohoke mu gihe ubutumwa bwacu imijyi abafite imiryango mu mijyi muyisohoke mu vuba cyane icyo ni icyambere cya kabiri umuburo wo kudakoresha ibikomoka ku matungo uri umuburo wa kabiri wa gatatu umuburo wo kugira isuku kubaho amahame yategetswe n'umwuka w'ubuhanuzi kugereranya na temperance nta ndwara Imana izateza ubwoko bwayo ntizateza abanyegiputa ariko nurabukoze practice n'iz'abanyegiputa ikamubwira ikintu kimwe izi ndwara zizakugeraho Uwiteka bahire mu izina rya Yesu reka dusenge imbaraga data uri mu ijuru uhire ubutumwa tubwirije kuri iyi channel uduhire kandi dukomeze mu izina rya Yesu amen.